muri siti medi ya kinaga buri mwanda ahanacinaga ndi ihabara ihabara ry'umu papa umupapa wa nkundaga nshingirakabari ariko ngewe tageti ari iyo kubona akabari nkahita amurika maze kubona akabari maze kumva ukuntu nyine agera kumva icyo yashakaga kibona ugahita umujugunya iriya kumujugunya rero ejo nabo urugo rwera rwatangiye kugwa nanjye n'umupapa akabura impfu na rugo ni uko ubwo wagira inama aba papa iyi nama niba ntihagire aba papa ni ugukunda ibyo wahisemo cyangwa se ukabireka byose ukavuga ngo ngende furi ajenti ikavuga ati ntawe mbabaza nta n'umbabaza ni ibintu byo kugenda nyine abanyarwanda abanyarwandakazi nongeye kubasuhuza ngira ngo mbibutse ko ino ari bufetivi tukaba tubagezaho ibiganiro bitandukanye hirya no hino shopizi ndetse tukabagezaho ibyiza bitatse u rwanda ngira ngo murabizi ko tujya dutembera ibihugu igihugu tubereka ibyiza bitatse u rwanda hirya no hino ubu no munsi tukaba wa twabayitiyemo kuganira n'umukobwa umwe mu bakobwa biteje imbere hano mu rwanda akaba ari umukobwa w'icyamamare ukina filime nyarwanda akaba ari umwe mu bantu batangije filime nyarwanda ndetse akaba amaze kwiteza imbere Agira muhe maso tuganire kuri Buffet TV tubibutsa kohereza ibintu mukoresheje iposite y'u rwanda ndetse tubabwira tuba ko iposite y'u rwanda batwarira ubutumwa bwanyu ku buryo bwihuse kandi bukagera bufite sekirite ku mafaranga make mukomeze mudukurikire turi kumwe na bufeti ve hi gayizi ni yivete mtn yose piriri kwini yamu umukinnyi wa filime nyarwanda uri ubu cyangwa uri ntabwo ndubaka muri kigali kuko abantu bari kutureba kuri cano rumva hari uwakwifuza gutanga gusaba nimero cyangwa kuba yatereta abumva ko abonye umukobwa mwiza ntabwo dusobanura urubatse cyangwa uri ingaragu ntabwo ndi ingaragu sinanubatse gusa mfite rureshoni gusa mwari ngo twagira ngo utangire wenda ababwira abantu urugendo rwawe mu gukina filime uburyo watangiye gukina firime hano mu rwanda uburyo wabyinjiyemo imbaraga wakoresheje n'uburyo bakwakiriye abahanzi bakinaga amafirime muri rusange urugendo rwo kuba muri sinema ntabwo byari byoroshye ntabwo byoroshye ariko uko biri ndibaza ko aho twari ejo bundi siho turi uyu munsi so uko byatangiye byari ibintu bisanzwe umuntu nyine yumva ko ari gushaka imibereho bisanzwe ariko for now ni ikintu umuntu yumvamo ni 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 pashoni ni ikintu nyine umuntu yumva ko ari iki ari ikiwe bwitego gifite ikintu ntacyo njiriza umuntu mu buzima busanzwe ariko no nuko umuntu abikunze ni ikindi si urugendo ntirwari si rugufi ntibyari byoroshye ariko bigeze ndabushoboye imana kuko bimeze neza ubu ngubu urebye filime nyarwanda ngira ngo ndabona ukina filime nyarwanda cyane ubona ni iki ki imaze kukugezaho ubu ngubu wenda ku buryo wakangurira n'abandi kwinjira mu kwitabira gukina amafirime nyarwanda ikintu kimaze kukugezaho mbere urumva kumenyekana ni byiza no kumenyekana neza nabyo ni ibindi ashobora kuba atari filime gusa ariko kuko umuntu abona kuri ekara akabona wenda isura yanjye cyangwa se akitingi yanjye akabikunda bikaba byaba izindi opotunite za pubulisite cyangwa se hari ibintu byaje guhositinga amayivayanti runaka hari n'ibindi bintu umuntu ashobora gukiniramo bifite inyungu byose byaratewe n'uko umuntu yakubonye kuregara so ndumva inyungu ngena nabikuyemo kuri ubu ni uko nzi ko hari izindi repositirite runaka bigenda bimwe ubuvuzi ikintu bita guhotinga ko njya mbona amapubulisitiri amayetikete amwe n'amwe cyangwa amafishi uriho bavuga ngo urakorera ahantu runaka igitaramo runaka nibaza ese umukinnyi nyarwanda filime ubundi akora igitaramo mba ndikwibaze icyo gitaramo uragikora uragenda ukine filime se cyangwa guhostinga ni nk'uko ushobora gutegura ishoro runaka ukavuga ngo hari abari muri hotel cyangwa se ari akabari runaka cyangwa se ari moteri nyine ibintu nyine ahantu hakunda kubera ibintu by'imyidagaduro si uvuga ngo wahositingiyeho eventi runaka nikurura abantu kubera ko uri umu paburike figa bigakurura abantu ari abagukunda hari benshi baba bifuza kuba yakubona atari yakubona fesi tu fesi akaba abyifuza icyo gihe biba bitanga opotunite ku bantu nyine bifuza kukubona akaba yaza ahandi uri nabyita ngo ni miti endi giridi ibintu nk'ibyo nyiricyo gihe uri awuti umuntu wese ari arode kuba yaza akakwapurishinga akaza nk'uwaje ugushyigikira ariko nanone nawe akaba yakwegera akagusuhuza ati ya amepani cyangwa se ndakwikundira no mu buzima busanzwe ya ni muri ubwo buryo kandi rwose nka nabyo biri muri kandi yo gukora pubulisite hari igihe buri nko kwamamaza ahantu runaka so muri bwa buryo bwo kwamamaza ugakurura za nshuti zawe se cyangwa se abantu bagukunda ya gutyo ubu ngira ngo tumenyereye cyane cyane ko abahanzi nyarwandakazi bashaka kwinjira mu muziki hajyaga hazamo ikintu cyo gusaba ngo ni indonke y'igitsina ese we winjira muri filime nyarwanda nta muntu uba iyo ndonke yo nagusaba igitsina kugira ngo babashe kugushyira muri filime ye nawe nawe ariko nzi ko bibaho nzi ko bibaho hari n'abo tuzi babikora hari n'abo tuzi babikoreshwa so babikoreshwa n'ubu biracyahari hari byabayeho ku giti cyawe nta byigeze bimbaho nta byigeze bimbaho akabase k'amatsiko buri umusitari ushobora kujya muri shira umuteto shira umuteto ndavuga za bisi zimwe ziza mwahajyamo ngewe liferange yo hanze ntahihuriye nini n'akazi umuntu abamo afita on du muntu so kujyayo umuntu ari umusitari biba byaraturutse ku bantu ku bantu nyine bo hanze ari abo tuzani n'abo tutaziranye ntabwo navutse ngo mitewe n'ubwo mu masitari ngo mbivuge ngo nabaye umusitari kubera ababyeyi cyangwa se ngo indi abanyarwanda n'abanyarwandakazi n'abo hanze hanze y'ibihugu na bose biba byarabaye kubera hari igihe umuntu yumva ko kuba wajya muri bisi ari uku buciriritse hari igihe uba udakunda moto cyangwa se utanafite n'iyo mubayeho gufata taxi voiture ariko kuri aka kantu k'ubusitari ukaba wumva ko utagenda aho ushoboye si mperuka kujyamo washize imyaka myinshi ariko kuba nayijyamo isi posibo nta gikuba cyaba cyacitse kuko no kuri botike njyayo nkambara igitenge cyangwa nkambara ikanzu bayakore botike simpfo ubuze kuganira ngo ushobora kubura amafaranga ngo yo kwishyura itatsi vatire cyangwa mbese no mu basitari sibamo yego kose bibamo ni yabibamo bibamo ahubwo ni uko abantu twiyemera ugiye buri amafaranga ukajyayo n'amaguru ntabwo ntahenda n'amaguru ariko amafaranga nshobora kutabona aya tagisi vatire nkabona ya moto biranashoboka ko hari igihe nshobora kuzagura aya moto nkabona aya bisi ariko imana igihe ibiturinda ariko ntabwo urajya muri bisi naho igihe kenshi cyane ariko niba n'ibyo ari uko mwamamaza igihe kinini ntajya muri bisi njyana uko ntuye ahantu hatari hafi y'umuhanda bisi zitaziboneka ntanayifata ya kuko ni ibintu mu kuko n'ubundi tujya mu muhanda ugahura n'abantu ntizigate umwanya agenda muri bisi ni byiza nagira ngo noneho wenda udusurire ibanga tubwire fime waba warakinnye ikaba ikakuzamura ikakugira uwo uriwe ndetse ifirime wowe wumva ko ubwawe wakinnye ikakuzamura ikakugira uwo uriwe kugeza uwo ng'uwo hari sitimete ego ndumva ariyo kubera ko bahamwe nawe n'izindi mbere ariko ahanini ntabwo nazamukiye kuri firime hari nawe no mu ma mavideoclip bya firime nabyo nyine n'ubundi bihari ariko guca kuri televiziyo y'u rwanda ni ikindi kindi abantu benshi barayikurikirana barakumenya barakubona akavuga turiya ndamuzi cyangwa suriya ntamukunze ejo heine hatangirwa kubona n'ahandi ugasanga hari aho yahereye aho so muri filime ni siti meyidi uretse ko na kinayi irimo ndi mu ndoto ariko n'ubundi ni poroje y'umuntu umwe byibaze ko filime zica kuri televiziyo y'u rwanda ni zo zatumye wenda umuntu avuga ngo yazamuye izina rye ibintu nk'ibyo muri siti wakinaga ya kinaga buri mwanda andi ihabara ihabara ry'umupapa umupapa wa ngundaga nshingirakabari ariko ngewe tageti ari iyo kubona akabari nkahita amurika maze kubona akabari maze kumva ukuntu nyine agera kumva icyashakaga kibona ugahita umujugunya iriya kumujugunya rero ejo naho urugo rwero rura rwatangiye kuwugurwa nyine umupapa akabura ipfo na ruguru nuko ubwo wagiriye inama aba papa iyi nama rero nagira aba papa ni ntugukunda ibyohisemo cyangwa se ukabireka byose ukavuga ngo ngende furi ajenti ukavuga ati ntawe mbabaza ntanumbabaze hano ibintu byo kugenda nyine bisubiye ibyo kugenda bigera buti uko nyine ba nomari bagiye bavuga ngo nta mugabo ngo udacitinga ariko si ko abagabo bose bacitinga si nako abagabo bose basuzugura abagore babo ariko nyine hari ababikora umuntu kuba gucika akana agusuzugura ni ikindi kintu ugasanga afashe ifaranga yaritaye kuri uwo mukobwa wo hanze uwo mukobwa wo hanze iwe mu rugo umugore nta gitenge wenda ashobora kuba atangaye hasi iyo akumva bigarukira umugore ugasanga wa mugore ntuzamugoboka uzasanga areba az'abana mu bihe bye byose bibi ni ibyiza ni bibi ari mu bitaro ari he ega sinzi ba urebye ibyiza byinshi usanga nyine abagabo baba bari kumwe n'abahabara ega uzacunge ese buriya ari umuhabara n'umugore ubona umuntu ubayeho neza ari ubu ni umugore ni umugore yego umugore ni nyamugore wo mu rugo yego ashobora kuba abayeho neza impamvu mbivuga ni uko kubihabara hari igihe ndagendera ku bintu nzi tugugishe ukuri umugore bihabara niba ndebeho neza ni umudamu kubera ko afite duhaye yose kuri wa mugabo we ariko we we sejike enitayime bakujugunya hariya kandi umugore aturutse hariya umugabo we yicaye hariya nta mukobwa uwa mukobwa ahita akubwira na zeru kuko amafaranga arega umuntu yaguhaga arashira ariko ya risipegiti na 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 ya atensheni ntahagaze aguha atensheni na leta y'umugore we ariko ngira navuze mu gihe bari kumwe mu gihe umugore n'umugabo bari kumwe si byo umugabo akaba afite umugore si byo ariko akaba afite n'ihabara nkubaza ngo ninde ubayeho neza hagati y'umugore n'umugabo hari abagabo babiri hari ugira ihabara agasuzugura umugore we mu rugo hakaba n'ugira ihabara akubaha umugore mu rugo akanamutinya ariko ka kanoni kabura waba undi n'usuzugura umugore mu rugo ntaba yitayeho ko ngo wa mukobwa ari mu muhamagare enye tayime wenda na vugati ndamukubye ahubwo ashobora kumwitaho ari kumwe n'umugore we ibyo ngibyo nabyo biba biri tuu maci ariko hari uwundi n'ubwo akora amafuti yirinda kukubabaza akavuga ati nzamenya ko yambaye neza nk'aho ubu mu basiramu ngo babigenza iyo umugabo bashatse undi mugore agomba kumenya ko umwe nimba amugura igitenge nundi agomba kukibona kandi bakabona ibintu bifite purayisi zimwe so rero uwaba abayeho neza mu gihe cya njyawe uvuga ngo ufite ihabara nimba uri umugabo wubaha umugore wawe ariko nundi ukajya ujya hanze ariko wa mugore ukaba umwuba ukamumenyera buri kimwe ukanamutinya umugore wo rugo niba ubayeho neza marigaret nyine ararenzaho hari amarenza kubera abana akavuga ati nta kundi ariko abayeho neza umugabo agomba kumumenyera buri kimwe ngo njyewe wenda dushaka kugendana aho ngaho urabona umuhabara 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 n'umugore wo hanze nako umuhabara ataka imodoka umugabo akaba yayimuguriye si umuhabara ni wa wundi urya inkoko za buri munsi sibyo byo za buri munsi iriga n'abagore ntabwo banga soruti nohensi wari uzi ko n'iryo habara hari igihe aba agufite nawe afite akandi ka boyifurindi inyuma umuhana nawe ajyana iyo sitori yinze umuntu byabaye intange ndabazi henshi dukajya umuha oya nyine birangira wa mupapa abivumbuye akababara cyane wa mupapa akababara cyane akavuga ati ariko se nk'ibi bintu nishoyemo ntibike nani avuga ati reka ndekera akayagushaka kundi nundi akazabimukora reka uyu mupapa ntago azasiga umugore we ngo ngo haje guhugura u rwanda kandi papa bameze kuriya ntabashaka kugira umu boyifere ariko hari n'abagenda bajya heza hari abapapa basezera abagore babo bakagenda bagasanga bahabara yego ariko noneho hari udasezera ariko azi neza ko ntazagushaka ntazaguperezanta ntimuzicara mu bantu ngo mube furi abagushuka gusa yego rero ndabizi koko hari abakobwa benshi bibaho hari n'abapapa nabo bibaho umukobwa akaba yambaye agati eeeh agaciyeho intoki ngarukenwa yivete noneho tumenye ngo ivete ni muntuki ubungubu ageze ku ki ivete ni umuntu usanzwe mfite ibyange mba mugiyemo icyo ngezeho ni uko hari poroje runaka ndi gutegura zanjye hari amashotimovizi n'utundi tuntu n'utundi ndi gutegura ya feshi soni abantu bazabibona bazayibona ryari feshi soni bizaba bimubwira abizaba ari isapurayizi eka eka abantu benshi bari kukureba kuri kamera baribaza ivete yisiga amavuta ki enge ni isiga moviti isiga ugakaraba amazi ashyushye amazi akunda ntoga ayo mbonye yose none se nirebanga ukoresha kugira ngo uhore ufite po nziza ukeye ah si ubwo wowe ushobora kubona ko ufite po nziza abenshi baba bashaka kugira nyine abakobwa n'abadamu bashaka kumenya bisi ibanga umuntu akoresha kugira ngo yagire ntago ibyo bintu wabisobanuriwe igitsina gore ngo babyumve muntu wese azi ko ugira po nziza cyangwa usa neza kuko wisiga amavuta runaka ngewe kuva navuka rero ntago kuva nanjye no mu ma interina mama yari yarashizeho itegeko ry'uko ntagomba kwisiga amavuta y'abandi niba ujyaho mu kigo bagahita ukumva utuvuta twahumuye kumva niba ushaka kwisiga kumva niba ushaka kuba nk'abandi bakobwa njye nawe abitinyaga no kwisiga pudure narabitinyaga so gutyo uko umuntu yenda akura nibwo utajya kumenya kwisiga utumeka uturipusitike ibintu nk'ibyo ariko ibintu bijyanye n'amavuta nk'ikintu cy' cyatuma isurange imera ukuntu ejo n'ejo undi nkazabura cya kintu cyatumaga isurange kubera rero nyine icyo byanyinjiriza kigahagarara ni isiga moviti hari ababyemera hari abatabyemera hari aho nzi igihe banavuga ngo uzandebera moviti ayo yisiga ni umukozi wanjye isiga moviti ahenze kuwuduza ngihe yaba hari n'abunzi benshi bisigaho amavuta arenze kurusha ariko badafite konti yawe ntabwo nigeze nisiga amavuta y'amazi ngo mbere urasenariya ngo itungo yo gutukuza cyangwa amavuta y'amazi amwe bavuga ngo basanzwe ushobora no gusiga umubebe cyangwa urimo uratwikira movuti movuti isi nzira nyine ahubwo buzaranabuze noneho twagira ngo ''iveti atubwire umunsi we ukuntu uba uteye uhereye mu gitondo kugera nimugoroba'' agiye kuryama misi iba itandukanye hari igihe iyo mfite akazi ubwo hino mubyo ukanjya mu kazi hari igihe nkora mu gitondo n'igihe mufite akazi ka nimugoroba nubwo iyo nta kazi mfite ubwo ni ukubyuka nkaba ndi kumwe n'abana kose nabwo njye gufata bureke ntabwo njya nkunda kubigira nirirwaho nkaba ntareba amavi cyangwa se ibintu nyine nk'ibyo bisanzwe byo gucira gucirengaho iyo mfite gahunda runaka y'abashuti dushobora gusangira nimugoroba dushaka kubona naba ariyo gahunda ntayo ihari nka badi mu rugo cyangwa nkatembera cyangwa se nkatembera n'abana ibintu nk'ibyo wigeze ujya mu kwamamaza perezida wa repubulika uya byabaye uyu kuko n’amatora yageze ndwara ariko baje kubona arajya gutora tunyasura mu rugo urabizi ko ntorensi bamuhaye mwe badikubisoma ariko ngo hari umushuti we ngo atabwiye hariya ni nda uw'umuturanyi nawe kandi ngwamwe bagomba kumuha inka ku bandi bose yarafasha arabayora arabajyana yitwa ndamushuti ni umukobwa se uririmba na wese nawe uririmba witwa eee harya umukobwa yitwa nde gura umvaga umuzi nyine ko nawe uba umuzi ebyiri ntabisomye ko iby'uko atabwiye umuntu byo ntabyonzeho aho bonye abantu be bari kumwe kumwe na batomu porozi banywebye eee isabune numva ariko atari itegeko ry'uko umubwira kuko ntabwo urumva ngo kuba yari umuturanyi ngo yagomba kumubwira nawe ngo nawe akubwire abantu dukomeza ibintu cyane se tugashyira no kwinjira mu tuditaye cyane kuba yari afite gahunda runaka yagombaga kuyitabira ntabwo uramubwira ngo najya gukora pubulisiti kuko rero umubwira ati amamaza ko hazabaho gahunda yo gutanga ngo yibwire abaturanyi bawe cyangwa se abantu muhuriye mu kazi runaka sibyo ndakeka nawe mu bantu bose bari bari kumwihariye ntabwo ari wenyine bayihaye mu bantu bose baba bari hariye bazihawe abantu bose noresi yajyanye babahaye inka yabajyanye barabizi neza se ko niba agiye ubakora akoraho ngo tugende tugende ihe nguniwe gihamye n'aho bafite ni we nguni ngo baramubwiye ngo uzazane babaturanye tugahe inka reka nk'ubaze bakubwiye ngo uyu munsi bakavuga ati ''kumwe muri kovide bajya bavuga ngo ngo wabayeho ngo gutanga ibiryo ni ku kagari ni ku murenge'' baramutse we babikubwiye ''wahera ubwira ngo tugende wahera ku muntu wawe wa hafi'' mpese ubwo nawe we abantu be ba hafi kuba uturanye n'umuntu ntabwo bivuze ko muri kiroze'' mdebe ni muraziranye se ni umuhanzi nyarwanda bruce meridi umunaziranye ariko urabumva urabizi amabifu yigeze kuvuka hagati ya debeni na na bruce meridi ego urayazi ni burundu ni habayo bintu nsaga yabaye ngo akiba ngo telefone ngo sasaga bahaebi ba telefoni ariko ba burundu n'ubundi yego ariko bari bamaze igihe nundi batumvikana bari bamaze igihe batumvikana nabyumviseho ruseje ubundi n'umvise ngo debeni ngo yiyiposite nze ariko ubyine indi ya bruce melody bishoboke kuba barongi wenda bakuzura simbizi bityo rero ngo wenda ube watubwira uko uri kubona abantu b'iki gihe ngira ngo abantu b'iki gihe ubona ko barahendutse cyane kandi bacanye ku jisho abantu urabona uti abantu ni ibiremwa bitangaje nshingiye ku kirere nshingiye ku bantu tubareraho buri munsi inshuti muri iki gihe inshuti ya mbere ni wowe indi wowe ku giti cyawe apana wowe wowe ku giti cyawe wowe ku giti cyawe uri ako n'ubundi ntabwo turabanza wowe ku giti cyawe ugomba kubanza ukeba inshuti nawe ubwawe n'imana nanone ubundi abandi bantu ati tituriye inshuti ariko andi stanza kuko ubucuti bw'iki gihe bushingiye kuri profe runaka uyu munsi inshuti yawe iragukunda ikwereke inyuma ubone ko igukunda ariko deep inside we niwe uzi neza tese umuntu ndamukunda cyangwa imukundire icyo afite cyangwa icyo nzamukuramo kuko tuvuge urugero nk'iyo ugize ikibazo nibwo umenya inshuti ngo ninde ushobora kurwara bivuga ku giti cya ngire uko nzi ko bibaho hari n'igihe byize kumbaho ugasanga kenshi uri sarawundedi n'abantu uvuga ngo inshuti zawe magara ariko urwaye ukaba utabona uhuza ngo akujyane kwa muganga cyangwa aguherekeze nta kindi kintu umukeneyeho ni ukuvuga ngo ukeneye umuntu uhuherekeza cyangwa se muba muri kumwe kuko iyo uri kwa muganga bameze nk'umuntu nyine abafite ubwoba uko byenda kose cyangwa ukaba uhamagara umuntu ati si ndarwaye wanjyezeho ko ndi kwa muganga ko ndi nyine urabona ko ngo ndaje mu kanya hari ibintu n'ibindi ndakubwira uramutunguye birumvikane urategerereje mirongo itatu isaha na abiri urinze uva kwa muganga ntaguhamagaye yewe n'ejo nta guhamagare ngo akubaze isi cyane akubwiye ati urumva bya bindi kirekire gutyo niyo utahamagara aka mesaje gato kaba gahagije ukarinda ukira hari ukuntu naje gusanga kuri watsapu iyo upostinga ni rwo hantu bakwibuka iyo umaze imisita positinga swe wagaruka ngo e wabagahe sikora yamaze iminsi ntamenya amakuru yawe ese waramuhamagara urambura sibyo ugasanga ari wa muntu yaranabyibugiye ko bamubwiye kurwaye yego muri kigali cyangwa se hose ubwonko buba bwashyushye kuri twese ariko umuntu wawe wakwiyambaje bufate let's be honest abagukene pe rero inshuti z'iki gihe ni yesu gusa Yesu busiga, yuri yesu. Eh? Oya nagiye rega yesu na duhorana twaseng usen ndasenga se umuntu ubadasenga abahnao neano naje <inaudible> gupianm nge ndagukubwira reariti kandi nawe urabizi neza k ntabwo ngewe navuga ngo inshuti niyo muri kumwe uwo munsi ego uwo munsi nibwo muri inshuti ariko ejo ntabwo muzaba muke ariko iyo nshuti nzakenera nkayibura inshuti yanjye ngewe ntabwo nzi gupfutendera nkacyo ukishimiye kubera impamvu runaka ndi umuntu nshira mu gaciro ushobora kuvuga ngo wowe uri inshuti yanjye ntabwo uhamagaye sinakuntu hari ibyo urimo byanga byakunda kuko ntabwo uri umuntu w'imba uramukora ariko igihe wabonye ko naguhamagaye kenshi nuko narigukeneye sibyo eee nawe nawe bakunda kumbwira ngo nkunda kuba afite fone cyane ntabwo ushobora kumuhamagara ngo mbere cyo nasinzire cyane ni muri shitingi cyane ni nko muri rusaku ntari kumva telefone aho nzi ko umuntu amuhamagaye uwo ari we wese niyo ari nimero mbona ntazi njye nditaba cyane nkangira ngo ko sinzi uwo muntu icyo ashakira sinzi umumaro yangirira mu buzima muri make rega umuntu ni mugari umuntu ni mugari ntabwo nzi nk'uko umuntu ateye ni ukuvuga ngo ngira ngo wajye ubibona abasitari benshi bagiye bitawe imana duhereye kuri wa wundi wa ari umu hari uwahoze ari umu poroduza yacitse n'ukuboko ye yaratabaje Sinzi nzi warabonaga ku macano yaratabaje arasava gute akagaragaza mu nzu uko bimeze inzara imwishe yabuze amafaranga kugura imiti ariko wabonye ko yarapfuye byagenze bite baje kumushyingura niyo muba baje mu butu eeeh jenoside yari inshuti cyane twavuganaga kenshi hari gurude twabanagamo y'abashuti tutari turenze nka ajenti bamutwemwe uko dushoboye ko ntabwo wakwita uko udashoboye ariko abantu baba bafite ibikorwa runaka bagiye bakora hari abafite aho bageze kubera umuntu umuntu akaba wamungane yatabaza umuntu yamara gufata avuga ngo ngo twitange ngo ngo dushake amafaranga ngo yangombongoharye ngo harya nayo icya peterore ngo dushake ngo amafaranga ngo yasize umwana ngo amafaranga ngo ngo yo gufasha ngo abana njye n'impfa Aya rimba utarambereye inshuti nta muntu nkeneye ngo mpereza gutya igihe agurye niba ukenera nka kubura nkiriwe nimba ntuzagaragarize ko wari unkunze cyangwa ngo ngwungu se iyo umuntu yapfuye urukundo umugaragariza n'urukundo aba ari urwiki nta rukundo ngo abungwe yasize ngo bagize gusya uba ugomba gukora ibyo akagombye gukora nabi ntabwo uba ugiye kumugaragariza urukundo utanyereka ko ubu ubungubu azabereka umuntu nakwereka ko gukunda ari uko ari muzima uri muzima abikwereke rega abantu tugire urukundo rwinshi rega abantu nabo bajya badufata nyine bakaduteka nyine radoventage tugire urukundo rwinshi pe njyewe inshuti zanjye na zikaringa ku buryo nigihe bagiye bibaza tu ese nta kandi kazi waba ufite aho gukundana gusa ariko ngewe nuko nzise nifuza guhomba umuntu nubwo harankoreye ikintu kimwe kikanezeza nyuma yaho tugashwara utuntu twinshi akositire iki kintu ngenge ishyira imbere kutabyanduye sindi kwigira mwiza nk'iyo umuntu turi gushwana mva bitaweho niba si reka turebe byiza tubishije ku munzani ibi tubishije ku ruhande abahanga bavuga ko umuntu ari we zawe ya mbere uyu muntu ni we zawe ya mbere burya n'igihugu kidafite abaturage abaturage ubuya kiba gikeneye buri iki ni abaturage kuko abaturage ni bo igihugu kugira ngo igihugu kizamuke kigeraho kigeze niyo mpamvu nyine ngira ngo ubona perezida wa repubulika nyakubahwa paul kagame mm. yagerageje gushakira abaturage umutekano yeah. e, ubu turatekanye mu rwanda niyo mpamvu ubona igihugu gikomeza kugitera imbee kuko dukora akazi kacu tukarwana <coughs> ngo igihugu kizamuke okay, gitere imbere kuko dutekanye ariko tudatekanye igihugu cyacu nhantu cyaba kiri nubundi cyaguma kiri mm. hasi kiri andagaraundi ari ku ngo igihugu cyacu kigeze hejuru kubera imbaraga za nyakubahwa perezida wa repubulika bivugaho rero umuntu ni imari ikomeye cyane umuntu agomba kubungabungwa uko byagenda kose akabungwabungwa agahabwa umutekano niyo mpamvu umuntu ntibaza kukwereka ngo bimubungwe kubera yuko

yabanje gutakamba kandi bose bagiye gupfa baratakamba ntugati ati nyaboneka ndarwaye meze nabi gutya na gutya gutya na gutya nyamara hari ababigize imikino ngo ni frank ngo ni frank ntibamugeraho ntibagera gutya ngo nta muntu ushaka kuba arwaye ngo ntabwo ngo ashaka kuba arwaye ngo akabungwe yishyize ngo ngonga na lipsitike my frnd twese ntiyaba ugiye gupfa cyangwa gutya cyereka udafite n'akuka ko kuvuga ariko uzi neza ngo ujye wujya imbere ya kamera ntabwo bisaba warenga ngo ugaragare nk'umuntu wenda gupfa no n'umuntu uko urwaje ashobora kuza akagusiga akalipisitike nk'umuntu w'igitsina gore kugira ngo basi unagaragaze agashusho keza imbere ya kamera ntubu sa nk'umuntu utitaweho ariko ku kantu gato wakoze ngo ntabwo ngo urebe ni frank ngo ntabwo ngo yaba ngo arwaye wakisiga ngo na lipisitike niba umuntu apfuye maze bamukumamuhereza amafurisheri mbere ngo agende asa neza si ibyo si hari n'aho mbona bagura amashinete meza cyane ya zahabu ntago bavuze rero ko ugomba gusana eeeh ntoya kuko izo mu bintu bisa neza kuko batavuga bimwe byashaje reka ari byo tumurambura imodoka nziza mbese ubebe ko ugiye kubishyira mu mwari reka abantu turekere kuva tinkinga ku kintu runaka nimba ikintu udashobora kugipatisipamo icicikiro ubireke aho ujya kwicara uvuga ngo urumva noneho ushusha mo igihe gusaza abantu uwicara bakakubaza ikintu ugahita utangira ukajya diteyizi ukavuga n'ibitari ngombwa bakajya gushaka n'ibya kera n'ibya mbi kandi ibintu bivugirwa hano ntabwo bijya bisibika yari abagaburiye abayotubulisha buriya imana muri iruko ridashira hari abo yashimishije hari abamwungukiyeho amungani umukobwa ijoro abonye avuga ati abanyamakuru ari benshi mwariye kubera vuba kandi koko hari benshi bafite icyo bagezeho kubera vuba none harapfuye batangiye kumutaranga bakomeza gushaka umuriraho biriya ni nko gushaka aho bashaka abaviyuzi n'ubundi siti kuko n'ubona tito ahantu handitseho ngo vava ngo bavuze noneho kuri vuba na none urukundo byacitse arajya kandi uko ureba ni kuri kubinjiriza kubahereza viza nk'uko ubwira ugahita ubyohereza bufeti naho ahita afungura nabyohehereza undi ati wabibonye se nshaka tubahera dukunde dore noneho n'iminsi kugenda yihuta mu minsi ya yuma harimo n'abantu bapfa ari benshi eshaman muri ino minsi birakomeye cyane ngira ngo harumane uzi ngo wahanuye sinzi ngo ko hari abahanzi benshi ngo ngo hajye ngo abantu benshi ngo bazwi ngo basitari sinzi niba umuzi umugabo umaze iminsi inshuti y'imana niyo nshya sinzi ukuntu ntabonanbanzi yamunakuri maca n'uwatubura amafaranga abantu benshi bagiye batubura amafaranga nuwo mu bantu yatuburiye amafaranga ntabwo ujya ubibona ego imana igivuga ariko rero no gukinira ku mwana nabyo sisaba nawe ntabwo arisaba sisaba rwose umuntu wese yabaye umuhano uzinga imana ngo irangiritse ugasanga ibintu bibaye ari kohesidensi nimba naravuze ikintu kikaba nimba waranabeshye gatavuga ati yari yarabivuze reka imana ikuvugiramo yavugiramo no muri nyiri ubwite ngira ngo uri kubyuma muri no minsi ibintu biri gucikikana kubijyanye n'iki aho no gusenga wabyumvise ko insengero bazifunga zimwe na zimwe se none se wowe nkawe igitekerezo cyawe mbese uba wabibonye gute turasenga yego ni byiza gusenga nanone gufata ibintu byose ukumva ko bigomba kuvamo bizinesi ntabyo sisaba wa mpunga ni isengero iwumveze marike hari utuntu twinzaduka watambuka hano ngo hano ngo hasigaye hari urusengero ahari iyi nzu y'umuntu ntihakiremo inzu y'umuntu yanzu bayihinduye urusengero nasanze hari ahantu henshi nagiye nsengera uretse nk'iwacu simba avugira ariko aho nsengera ngenda nkumva nk'uvadaruhutse nahan nshobora ujyayo wumva ndaruhutse ariko hari ahantu nagiye njye bakigisha ngo umva asinde ingufara kubera iki umuntu mu kwigisha sinzi ibintu bijyanye no kwiga bibiriya cyangwa se uko bigisha mu bigisha abantu baba pasitereyo cyangwa se abahaye babitaguteye bavuga butumwa ariko ni gute uzahagarariye imbere y'abantu ni ingenzi nekereza ko mu rusengero ubu uhagaze ari imbere y'abantu uri kwigisha uri hariya nk'umuntu uri kubayobora ukwiye gutuma abantu benshi baza begera imana bashaka kuza gusenga ariko mu bintu uri kwigisha nturi gutuma abantu bashaka kuza ahubwo bari kwicara bavuga ati ibi biro ndasohoka gute ko nshaka kwigendera kubera iki hari inyigisho zijaginga umuntu hari ukuntu bigishwa umvura atsinzwe umutima wawe uratsinzwe hari no kuba bari kwigisha bagupontinga aho gucavamo akavuga ngo wowe unywa itabi itabi ni icyaha ngo ubihana iraje ntibananire iraje ngo ibintu inkoni si byo ntumwegere wenda ngo unamugire inama umufashe mu gusenga nimba atanasengaga atangire yige gusenga nyine umube hafi nk'umuntu nk'umurida ahubwo uri kumubera ikigerageza akavuga ati abarokore ni feke nta kintu kiri kumukurura kuri wowe utuntu rero tuba mu nsengero z'inzaduka umuntu arabyuka akumva ko nimba imana ngo yamwereke nakubajije wenda tugendeye kunoza kuri gahunda cyangwa politiki ya leta yo gufunga isengero zitujuje ibyangombwa ngenda bishyigikiye ubishyigikiye ugendera ku kirere izo ni zongero ngo uhaye none se kubera ko ariko ubundi zose bazifungiye se kuko wahatashyo ntabwo ubafunze izaduka insengero zitujuje ibisabwa na kiliziya zarafunzwe zitujuje ibisabwa kiliziya kandi ari kiliziya imwe itunganye nayo yarafunzwe ubanze ubyumve neza ndi kubyumve bafunze insengero zitujuje ibisabwa ntuza no gushaka ibyo bisabwa bavuga nabyo ndaza kubikubwira cyangwa urabizi urabona ko ngo ugomba kuba wararangije niba ari ngo univerisite ngo warize nimba ari iki nitewe urajirije rego ibintu nkibyo hari ngo ni ubuso runaka hari ubuso bahereyeho nimba ari nko kimwe cya ni ubuso icyo ari nka kimwe cya kabiri cya hegitari cyangwa hegitari ibintu nkibyo ngibyo ni ibintu byinshi bagiye bareba n'isuku n'iki nta nsi we wemeranya na leta kandi ari we ndi kubaza nimba wemeranya na leta niba we ku giti cyawe si wemeranya nayo ngewe wegeye ni we nabanje kubaza

ni nk'uko ushobora kuba uvuga ngo muri karitsiye uzi gukina futuboro sibyo mu gitondo ugahita uvuga ngo ngewe ko n'aba akoce si ibyo ntiwabyigiye sibyo ntiwabyigiye ariko uyu munsi ugahita uvuga ati ngenge guhita nshinga ekipe kubera ko ubu abantu baragufana byatari bagira guti ngenge guhita foruma ekipe noneho ngenge kuba koce ugatanya no kwirukanka kugira ngo uzige mu ma ekipe cyangwa se ugashaka kuyobora twa akademi n'ibidukikije ngende kuguha urugero nomali ngende nyumvise ukuntu umuntu bagiye kumuvana mu rusengero sibyo arajyayo nimba afunze urusengero feri yambaye ararukirahe mu kabari ayo aramara amahitamo yiwe sitopule gute se kuki insengero zose batazifunze nimba uzi ko ushaka gusenga hari insengero nyinshi zitafunzwe zifite ibyo zujuje atari zo nsengeramo none se aho usenge hose ntabwo usenge imana kereka harimo impano usenge iwanyu atariyo hariya muri resitorasheni basenga cyangwa se ahandi icyo gihe nturamukubivuze witwaje ngo bafunze urusengero rwayo ngo ujye mu kabari n'ubundi wabaguriwe ubushakamutima ujya mu kabari reka umuntu yagiye mu rusengero hari n'ibyaha byinshi yirinda gukora nibyo nawe ndikubwira ngo ajya ibintu uri gushyigikira ngo iyo sengero zifasha leta kurira abaturage none senyero nakubahirije ngo kuki batafunze insengero zose kuki batazifunze zose izifite ibyo zujuje zirafunguye nimba tuvugeho wasengeraga hano nyakabanda cyangwa se hehe cyangwa inyamirambo we ariko nanone ndagaruka hari abanza wumve wambaje kandi ndagaruka ubu bufete irimo wasengeraga muri katarika ya hehe bagahafunga niba ushaka gusenga koko uzavuga ngo ngo barahafunze ngo ubu ntabwo ntabasha kubona uko wongera ngo ahandi icyo uri kubura yituma utajyaho ni iki mbagobwiye we washatse gusenga wana udashakuge muri rusengero ronndi wanabyura akavuga ngo ndasengera iwacu kujya mu kabari bakujya mu kabari si icyaha ahubwo icyo ugiye gukoramo kuko tuvuga ngo ngo nimba utangwaga inzoga ngo ngiye guhitamo inzoga ngo nimba ngo utakoraga ibintu ngo ngiye guhitamo ikora ngo kuko bafunze urusengero ahubwo wari warabuze urwitwazo rero wasanga wanabikoraga ku ruhande nawe ugiye guhitamo werura witwaje iby'isengero turabantu bakuze ariko nyine bagombaga kubanza bakatuburira baka wenda bakaburira insengero bakazibwira ati nazo gutya batazifunze ngo bavuga ngo turazifunze gutya gusa bababwiye ibikenewe uramu uraza mu ijambo range ariko wareka nkabanza nkavuga ni ukuvuga ngo weya wiseka nazo njyaga ndire bagomba babanze bababwire ngo hakenewe ibi babateguze ibyo bintu buri wese barabateguje we na barabateguje urabise ko batabateguje ibyo ntabwo mbizi nazo kutabizi kuko uri kubiburana uzute ni imba kandi nzi neza ko iyo leta iragenzura hari igihe habaye hari urusengero runaka rwaje ugasanga buri gihe hari umuntu uhari uhatonze barimo barakora ikiperereza sibyo basanga hari ibyo rutujuje bakabereka bakavuga ati mu mufunze kuki se batavuze ngo izi nsengero turazifunze burundu kuki bababwiye ibigomba kuzuzwa ni bende babyuzuze bafungura izo nsengero kandi ni izo nawe wemerekeje uko ngende kuvuga uko mbyumvaho umuntu none se ku buryo bagenda bakazifunga bakagenda bakinjira no mu byumba by'amasengesho nabyo bakabifunga noneho ibintu by'ibyumba by'amasengesho ntacyo bitwaye ariko hari abantu babangamira n'abaturanyi si ngubi ni gute bupfeti let's be honest ntago nta hantu handitse ngo nta hantu Imana yavuze ngo ujye nkubangamira bagenzi banyu si ibyo tuvuge hano uba muri iyi nzu si ibyo wivire ku kazi sangahe saa yine z'ijoro icya saa tanu icya hirya hari urananiwe si ibyo wiriwe muri sitiresi runaka noneho hakabaho n'urundi rugo mwegeranye ba bisi ngoma babyinnye reka kubyinira imana ni sawa ariko imana ntago ivuga ngo bangamira abantu si ibyo imana yarature imyiduha ni rero niba uzi kuri muri karitsiye ahubwo bavuga ati amasaha runaka baseka tunasheho akajwi kari hasi ntabwo gusakuza ntabwo imana ikangwa n'urusabo si ibyo rero niba waje gufunga njyewe ndi umuyobozi ndi mudugudu cyangwa ushinzwe iki ndi mutekano niba ari umutekano njyewe ukambwira ati njyewe hano barambangamiye ndabizi bariya barokore bariryo bafunga imitwe agahita avuga ati uyu muntu arimo nawe aratubangamira buriya ni dayimoni yamukoreyemo kugira ngo aturege ko turi gusakuza nta n'ubwo uzaba ufite umwana w'uruhinja ngo mve bari ku diyariya ngo ni kunk'u bari gusenga ufite umwana wenda unarwaye cyangwa se w'uruhinja ukeneye kuruhuka ariko uvuge ushyigikiye ko icyumba cy'amasengesho bagifunga kigumeho rwose ariko mu buryo bwiza ku kise tudakoresha ubwenge bwacu murabibuhaye nukiraguma gute kandi bagifunze ariko se tuvuge nk'ubu nguhamagaye n'inshuti nkeshatu cyangwa eshanu ntabwo mwaza tukicara tugasenga imana ikatwunga byakunda byakunda aha ndavuga tugasenga tutarimo turasakura mbese ntabwo abantu bemera gusurwa muje konsura tugasenga erega ibyo ngibyo nabyo gukorera icyumba cy'amasengesho abenshi bavuga ngo bagiye mu mwuka nawe mu kujya mu mwuka bagata kontorore bigasakuriza n'abandi bantu sibyo hehe cyariya bakanakuramo bizinesi mwangaho bagaturisha ibintu byose ngubwo bigize bizinesi ibintu byose byabaye bizinesi ariko gusenga ni ngombwa yego ushaka guterana mu gasenga muri nyicumi bangahe nange nabenda nakugarukira ku ruhande rumwe hari wa mugani usanga ukagenda ugasanga tuwarete nta suku ifite kandi abakirisitu baratura ugasanga harimo tuwarete zirimo umwanda cyangwa ugasanga abakirisitu baparitse kuri kaburimbo ku muhanda kandi ni imihanda yagenewe gucamo imodoka ya leta kubera ko wabuze ahantu baparika reka ntabwo abantu bose ari abakirisitu hari n'abasiramu hari n'abandi nabo bagomba kugira ngo ndahate impamvu ntabwo ugarukira hari ijambo numvise bavuga ngo hari amadini amwe namwe uriya muyobozi waradibi nuba yarivuze iryo jambo bavuga ngo hari amadini amwe namwe ngo asenga kandi adasakuza yego mu basiramu nibajya basakuza bisite nanjye ndahise numva abasilamu gutora azana bayitora iminota ingana ntiyabwo barayihagaritse azana ntago ikibaho nyine batoraga azana iminota ingana bayikuyeho nayo yasakurizaga abantu bayikuyeho ko yasakurizaga abantu niho rero n'ibyo byumba by'amasengeri kandi niba ufite n'iyavuze ariko nagiye kubaho nawe washyize mu gaciro abasiteri bamwe na bamwe bazamutse hejuru bazamutse hejuru bavuga ngo ikize ninde barekarama nyine bavuga ko leta arimo irababangamira gusa nyine hari ibintu wumvira ari numva ndakugarukiye ruhande rwawe kuko leta nta kibi twifuriza leta itwifuriza ibyiza si byo hagati aho rero njye wumva twakubahiriza amabwiriza ya leta ngo itwifuriza ibyiza tukagendera ku murongo nyine wa leta ibisabwa ibisabwa sinz bavuze ngo amadini yo mu rwanda ngo akubye hafi amashuri mu rwanda inshiro eshatu umva dukeneye amashuri cyaehbwose ba, bafashe akavuga ati abana badashobore no kwishyuaaria magana cyenda leta yishz hari numvaga amadini bakwiye no kuyaha y'umubare w'abana bagomba kwishyura minerivare kuko amadini abona amafaranga menshi hariya hari n'amadeen runaka rwose yishyurira n'abantu ama mituweli ntago ari amadeen yose ye ntago ari amadeen yose ariko ye nzaduka nzi neza ko atafata agwe yo kwishyurira birashoboka ariko noneho amadini yagira amafaranga atanga ataryaweho ngo ni ukugenera bavuga ati mufate umubare w'abana runaka mu bishyurire minerivare nimushobora ushobora kwishyura minerivare mukomeze mukore kuko twaje gusanga amadini ari bizinesi mugari wa madini ni bizinesi ntago ari yose ariko menshi yaba bavuga ngo ni inzaduka bavuga ngo ni bizinesi ariko nka ideni ya katorike wivugira katorike n'izindi zivugire ntago ari zose ndetse nk'adeperi uyu hari amadini nka ideni katorike adepe na adivatiste n'abayehova sinzi wenda hari n'andi madini yagiye aza nyuma nka za resitoresheni caci ariko hari ayandi yunamye muri make rero ndumva ibyari by’ingenzi iby'ingenzi tuganiriye wongera ngo wenda ikiganiro cyacu tube twagisoreza ahangaha ariko nkaba nagira ngo banze ubwire abakunzi ba bufayiti vi ni rya nyuma wumva hari ku mutima wumva wababwira iyo abantu ba nkunda bani bawumugisha ntenda bakunda n'abatankunda bani bagenderere bizaza si ibyo noneho dukomeze dukundane ni ukuri iyo dukomeze tugira urukundo dore turi mu minsi ya nyuma wa mpunga ni uko bajya mu rusengero ngo turi mu bihe bya nyuma ntawamenya heeeh tugaragarizanye urukundo twiyegerezanya kuko ntawe umenye ejo ntakoze imana ibaho mu abakiriya se bashaka kwamamaza bashaka kwamamaza ntibazane tubamamarize ubu ni nanjye uzajya ubamamariza basaba kubona buti batiye kuri sitimenti niyo mwashaka mwanyagira kuri bufeti buriya bufeti yabishatse abamama na jage abashaka kwamamaza bose abashaka kwamamaza bakoresheje iveti umuke kuri bufetivi duhamagare ubundi tubageze kuri iveti ngira ngo muri komenti muraza kubonamo nimero ya bufetivi iyo mushaka kumuha amaboneyeho no kubasezera babwira ngo mugire umunsi mwiza kandi mukomeze muryohe